2. Muri make si ikibazo kiri hano ni ikihe nyamukuru? Ikibazo, umusore yaje ambwira ngo arashaka ngo umukobwa wanjye. Uyu akimara kuvuga, numva undi nawe ngo cyakora ngo umukobwa wawe ngo nanjye ngo niwe nashakaga, ngo turasenga. Oya, nta mbabazi, oya, nimwe mwagira umwana indaya, yirwa mu kabari akararamo, akaza azanye amafaranga ntazi aho yakuye. Oya, ubundi nijye wahamagaye. Aba basore? Nijye wahamagaye. Urumva, nakoresheje phone y'umukobwa wanjye, mbonamo inimero z'aba basore bose, ndabahamagara, ariko nabahamagaye mu buryo bwo kubabwira ngo ndarwaye, ngo nimuze mbabwire kugira ngo mbabone. Nimusubireyo, oya. Uyu nguyu yitwa Pasura, yitwa Fabu, Muraziranye? ariko twahuriye mu muhanda. Ahuriye mu muhanda ye? Umva. Uraza kundeba hano ibikiza ubu? Oya, reka tubanze tubisobanure. Gufatanya na mama wawe. Reka tubanze tubisobanure. Ntabwo biri buze ko iyo kamera uyicunge neza, man, batatumenera ibikoresho. Sha, ni inigaguza zisanzwe tuba tugendana. Numva ko abana n'amaniga. Ubwo wagiye Amaniga kurarayo. urayazi? Iniga, iniga ni igiki? Nyine ni Muranigana? Oya, ni abantu umuntu aba agendana nabo bisanzwe mu nzira. Uvuze iniga ngira ngo muniganira mu Niko nzu. tubita. Ahubwo telefoni y'uyu mukobwa wanjye nijye wayikoresheje kugira ngo menye aba basore baribo. Message niwe wazohere? Nijye nazohereje kugira ngo menye abari uko ari babiri. Nijye wazohereje, njye kubona rero mbona baraje. Mu bundi wose usigaye ukoresha phone yanjye gute? Nuko Oya, ibyo ntabwo mbikoze. Umaze iminsi Nuko nkoresheje uhari. telefone. Umaze iminsi Oya. uhari. Ageze iwe akarara? Iwanjye haraye rimwe. Oya. Umukecuru abyumva gute? Ubwo ntabwo ubyumva, ntabirangije, ntabwo akubeshye. Mwere, ni ukuri mbabarira pe. Ndetse ifari ndamusiga. Bwagiye rwose. Bwasigaye. Audio Jungle. Umaze gushyiraho kamera, uri kunyumva neza fresh. Noneho banza utunge hepfo, dore biriya nibyo nakubwiraga, kuko ndabona hano hepfo nazi ibibaye. So right now nibwo twe turimo twigendera muri deal zacu z'akazi nk'uko biba bisanzwe, ariko ndabona hano umukecuru yakamejeje. Cameraman, urimo kunyumva? Ok, noneho tugende tumenye gusa ntabwo dukubita mwana. Naramushatse ndamubona, banjyanye umukobwa akamara iminsi 2 yose ntaramubona, iminsi 3, kandi akaza yasinze. Sinzi ahantu aba yakuye amafaranga yo. Oya, ntabwo musohokana, oya, ntabwo musohokana. Umukobwa harimo se? Ntawe uhari, bari mu kuvuga ngo reka bamuhamagare. Hari ngo baba bari kumwe muri korali, ngo yimba ari Dandabirana, undi nawe ngo niwe wamuhamagaye. Dandabirana? Iyi ngo korali yitwa Dandabirana, ngo irangira yimba ari saa 1. Ntabwo byose. Oya, ntabwo oya, ndabakubita. Gukora imeze ite mukecuru? Ngo yitwa Dandabirana, ngo iyo korali iyi ngo bararirimbana, ngo yimba barangiye saa 2. Muri make si ikibazo kiri hano ni ikihe nyamukuru? Ikibazo, umusore yaje ambwira ngo arashaka ngo umukobwa wanjye. Uyu akimara kuvuga, numva undi nawe ngo cyakora ngo umukobwa wawe ngo nanjye ngo niwe nashakaga, ngo turasenga. Oya, nta mbabazi, oya, ahubwo ndabakubita, oya, ndabakubita. Uretse ubanze utubwire. Oya, ndabakubita. None se aba basore bari mu nzu bafatanye n'umukobwa wawe? Ntabwo nafatanye nawe, ahubwo baje ngo bamuhamagara ngo kuri message. Urumva ko bari kumwe, wenda bari ku isiri. Rero genda avuze nti reka mbakubite mumbwire ahantu ari. Bafashe amatelefoni, baravuga ngo bagiye kumuhamagara. Bivuze ngo ugiye kubahana? Ngiye kubakubita rwose, nawe bamuhamagare ndebe kwaza nawe ahubwo ndabizi. Uyu w'umupira w'umuhondo nawe ngo ni inshuti ye. Ngo ni inshuti ye. Oya, nimwe mwagira umwana indaya, yirwa mu kabari akararamo, akaza azanye amafaranga ntazi aho yakuye. Oya, ndabakubita ahubwo. None se muri iyi nzu umukobwa we ntawe uhari, uwo nguwo bajyana muri iyo korali? Ntawe urimo, maze n'iminsi 2 ahubwo ntamubona. None baravuze ngo reka bamuhamagare. Iyi nibamuhamagare yo mubone, niwe nshaka. Bafatiye gute muri iyi nzu? Hano ni iwawe? Hano ni iwanjye. Uriya w'umupira w'umuhondo araje, aje avuga ngo ndashaka umukobwa wawe. Utari uturuka he? Uyu w'umupira w'umuhondo? Uyu w'umupira w'umuhondo ngo arashaka umukobwa wawe. Shyiraho kamera, shyiraho kamera, shyiraho kamera. Uwuhe? Uyu w'umupira w'umuhondo? Uyu w'umupira w'umuhondo ngo ni inshuti yanjye. Ese ko hari igihe mara igihe ntamubona, mama muri kumwe? Atereka da. Igihe akimara kumbwira, uriya nawe ati nanjye ni inshuti yanjye, ati ngo baririmbana muri korali ngo Dandabirane. No kuzana bwo abaje ari umusinzi, nkabona afite amafaranga, nkamubaza aho yakuye, akajya ambwira ngo mama ngo ntiwamenya ahantu mbona akuye amafaranga. Ubwo rero aba basore bashobora kuba aribo bayamuha. Ntabwo nzagaruka. Mbese baje ari nde ubahamagaye niba umukobwa we nawe uhari? Jye ubundi nijye wahamagaye. Aba basore? Nijye wahamagaye, urumva nakoresheje phone y'umukobwa wanjye, mbonamo inimero z'aba basore bose, ndabahamagara, ariko nabahamagaye mu buryo bwo kubabwira ngo ndarwaye, ngo nimuze mbabwire kugira ngo mbabone. Ngize Imana mbonera aho baraje rero ndaba Wanditse mbese wigize nk'umukobwa wawe? Ngize nk'umukobwa wanjye, baza biruka. Baza baje biruka rero, nanjye ndavuga nti ndabaze se uriya mukobwa wanjye muziranye? Ubwo yatangira arambwira ati ni inshuti yanjye. Uriya nawe wo muri korali Dandabirana ati nanjye ni inshuti yanjye, ngo Korali niyo irimo kunsetsa, korali Dandabirana. Dandabirana ni ubwa mbere narayumva. Nyine by'abasinzi wenda ni ahantu bakorera urwo rugo. Nibura n'ibyo abasinzi n'ubundi. None rero ubu ngubu ntabwo basohokana. Oya, ntabwo musohokana. Oya, ku izina ry'Imana ntabwo. Oya, nimusubire. Kubita uwo mukecuru. Nimusubireyo, oya. Mere watubabariye, mere watubita. Ntabwo biri buze kutworohera kabisa, se nanjye ninjira. Oya, guma ahangaha. Mukecuru, wambabariye kuko reba hamagaye itangazamakuru. Reka bari hamwe. Oh, jewe. Ikibazo kiri hano nyamukuru ni iki? Njye rwose do sinkubeshya wa munyamakuru we, do iyi ngiyi message, njye naje aha ngaha, uno mukobwa uyu mukecuru yanyandikiye message ngo ararwaye, ariko mubanze mukuru kamera, mumbabarire basi. Kamera? Mumbabarire, mutubabarire, mumbabarire, njye rwose kandi ibi bintu nimubishyire hanze rwose, mutufashe n'ukuri kw'Imana, murabona rwose. Nta muntu uri bubishyira hanze. Mutubabarire. Mukecuru, none se wo muri korali Dandabirana n'uwo? N'uyu nguyu. Ni njyewe rwose, twabyinanaga muri korali Dandabirana, ariko nzi ko tuva hano saa 10. Kamera twayikuyeho, ntugire ikibazo, turakoresha amajwi gusa. Ikibazo gihari cya mukecuru, umwana twavanaga hano saa 12 akagaruka saa 1, none asigaye agenda bugacya. Ubwo rero niba ari ikibazo cya korali Dandabirana, ni ukuyimukuramo, tugashaka uburyo tuyimukuramo agasubira umwana mu rugo. Korali yo muri edini? Ni korali Dandabirana, ni idini ry'abanyamujyi. Hano abisobanuye. Ntabwo nabihanganye. Oya, nimusubire hariya mu kimwe mwicaye. Mbese mukecuru bashubije mu nzu? Oya, mbashubije mu nzu, nibareke abanzaze. Mukecuru, reka twore iki kibazo basi. Bivuze ngo ikibazo kirakemuka ari uko umukobwa wawe Ari uko ahageze, ntibishoboka Mukecuru, agenda. namuhamagaye basi, reka tugiye hanze. Oya, ntabwo Iminota 2 ngarabageza aha. Sinshobora Reka kubakundira. nongere muhamagare. Nimureke abanzaze, nimwe muri hariya. Friend, njye ndabona ibi bintu bitoroshye, ngira ngo nawe urimo kubibona, umukecuru aracyabamereye nabi kabisa, ibi ntabwo byoroshye. Ikibando rwose, urabona iki kibando. Yafashe n'inkoni, tubabare rwose, ugeze he? Banguka, banguka rwose. Oya, ntabwo nabyihanganiye, agewe naza bisobanure, sinshobora kubisobanura. Kagerayo, oya, ntabwo musohoka. Buretse tubasore dukemure ikibazo. Oya, keretse uriya mukobwa aje bakabisobanura, akisobanura ku giti cye. Oya, ntabwo bishoboka. Oya, reka asubirayo. Urajya hehe? Hari oya, genda, ntibishoboka. Oya, genda. Mama, waretse reka tubafungurire turebe uburyo ikibazo gikemuka. Ubafungure, keretse mbaje kumubona akabisobanura neza. Bivuze ngo ikibazo kirakemuka ari uko uwo mukobwa wawe Ari uko ahageze nibwo gikemuka, cyakemuka. Subirayo, urimo urajya hehe? Genda. Oya, nta mbabazi, nta mbabazi, oya. Mukecuru, mbabara basi, nzagaruka hano rwose. Hano hari abasore ngo ni inshuti zawe, ntibaze babisobanure. Urumva abasore babiri bose, Oya, nacu. abasore babiri bose, oya, babiri. Mbona se papu na papu? Bari rwose. Baza abakobwa. Uyu nguyu yitwa Pasi, uriya yitwa Fabu. Muraziranye? Ariko twahuriye mu muhanda. Bahuriye mu muhanda ye? Umva. Uraza kundeba hano ibiki se ubu? Oya, reka tubanze tubisobanure. Gufatanya na mama wawe. Reka tubanze tubisobanure. Fani ugiye Ntabwo biri buze ko iyo kamera uyicunge neza man, batatumenera ibikoresho. Fani agiye kufatanya na mama wawe. Oya, ntabwo usohoka. Fani ufatanye na mama wawe. Oya, ntabwo usohoka. Mukecuru, nta kuntu basohoka tukabikemurira hanze? Kundeba aha ngaha wowe. Fani, wambabariye koko. Uretse Nigeze nkubwira ngo uze kundeba kandi hano? wanyohereje message ko urwaye. Ntabwo nigeze nkohereza. Wanyohereje message ko urwaye. Wanyohereje message ngiye kurwaye. Utari usanzwe baza bati Nje kugusura ngiye. Aba twahuriye mu muhanda, ni kwa kundi ura Musenga ntudakavuga ngo mujya musangira inzoga. Hoya. Jewe. Hari korari harya bahoze bavuga iyo korari, mukecuru? Ngo yimba. Ngo niba ari Dandabirana. Ngo ni Dandabirana. Korari Dandabirana urayizi, ngo y'abanyamujyi? Iyo korari ntabwo nyizi, ntayo nzi. Uyu mukobwa musanzwe muzi? Njye sangwe nziranye n'uyu mukobwa. Yanyandikiye message ambwira akarwanya, nje kumusura. Niwe wakwandikiye message? Niwe wanyandikiye message. Nabonye message ya Fani ambwira ngo ararwaye. Yitwa Fani? Eh. Ego. Malariya. Njyewe rero nje ahangaha, nje kumusura, nje masanga mama we. Mu kugera ahangaha asanga mama we nawe Arambeshyera. ni hariya. Arambeshyera, nta message namwoherereje. Njye nabonye- Nawe wamwohereje? Arambeshyera. Ii, uyu munsi. Ese wowe message ko yayitweretse? Oya, ntabwo ari njye wayimwoherereje. Ii. Ngaho. Message ntabwo ari njye wayimwoherereje. Telefone si yawe? Sa undi muntu muyikoresha? Oya, nayo njye nigeze mwoherereza. Njyewe ntunguwe no gusanga na mugenzi wanjye nawe yicaye ahangaha, nawe ambwira ngo Wa bamwe. mutipe wundi harya agiye, bro, byifashe bite? Wowe waje ukadusobanurira kugira ngo tuvangaho ikibazo cyanyu gikemutse. Ikibazo, njyewe mugenzi wanjye tubyinana muri korali. Mukecuru, mwaje tukareba uburyo dukemura ikibazo hanze. Itangira akazi saa 12, numvaga ngararembye, nkagira ngo bari bumumbaze wenda ni Ariko si yo korali Dandabirana? Ni korali ishatse kuvuga iki? Ni korali nyine iyo turirimbamo, ariko mugenzi wanjye yari yambwiye ko arwaye, numva ko bari bumumbaze nimugoroba, ngira ikibazo, nje nsanga n'ibibazo by'uyu mumama. Wowe waje gute? Wowe mukecuru yagufungiranye muri iyi nzu, bigenze gute? Kwanza wahageze Nabonye gute? message mugenzi wanjye bambwira ko arwaye, nza nje kumureba nzikarwaye. Message mwaziboneye rimwe n'uyu mugenzi wawe? Uyu sinzi igihe yayiboneye, njyewe nayibonye. Wari usanzwe umuzi uriya muhungu? Uyu muhungu ni ubwa mbere duhuye. Mwese mwahahuriye? Twahahuriye uyu Wowe munsi. wabonye message ivuga gute? Nabonye message ambwira ko arembye. Si ukubera Farisi Arembye. iyi message. Oya, buretse kugenda tubanze dukemure ikibazo. Ntabwo nigeze mbahiriza message. Uretse Ibyo ntabwo mbizi. uretse tubanze Oya, ntabwo mbizi, ni mutahe. Oya, buretse bagende. Iyo message njye nayo naboherereje, nawe naboherereje, nose njye sinabaga hano. Uyu umaze iminsi ubaheye. Mukecuru, reka tubanze twumva aba Maze iminsi 3 ntakubona. Reka tubanze twumve aba basore. Reka twumve bana. Reka twumve aba basore ikibazo cyabo. Wowe message wayibonye ivuga gute? Nayibonye mbwira ko Fana arwaye. Wowe wabonye message ivuga gute? Nanjye yanyandikiye message ambwira ngo ararwaye, njye nje kumusura. Kandi umva rero bahaye message. Oya, ntayo nzi. Bose babahaye message. Ntayo nzi, njye nta message nigeze mbandikira. Ahubwo mukecuru, bigaragara yuko uyu mukobwa yatendeka abasore. Ahubwo telefoni y'uyu mukobwa wanjye nijye wayikoresheje kugira ngo menye aba basore baribo. Message niwe wazohereje? Nijye nazohereje kugira ngo menye abari uko ari babiri. Nijye wazohereje, njye kubona rero mbona baraje. Mu bundi wose usigaye ukoresha phone yanjye gute? Nuko Oya, ibyo ntabwo mbikunda, Umaze nuko iminsi wankoresheje uhari. telefone. Umaze iminsi Oya, uhari. ntabwo mbikunda. Na mukuru wawe ahubwo naze nawe. Oya, ntabwo mbikunda njye nuko wankoresheje telefone. Ubundi wari waragiye. Oya, Uza nabaga wasinze, ahangaha. umaze iminsi 2. Buretse Wankoresheje telefone. Dore murumuna wawe ntamaze iminsi 5 atari hano. Ariko narabikubwiye, naragusobanuriye, ndakubwira ati uyu nguyu ntabwo umuzi. Yarananiye Ntabwo nabikubwiye? rwose. Yarananiye. Buri munsi nkubwira Aza wigira yatinze. ngo reka reka reka, ngo abari mu Afite nshuti amafaranga ze ntazi aho ayakuye. ngo yagiye ngo muri korari, uyu nguyu ntabwo umuzi. Korari ye rwose. Uyu nguyu ahubwo we narakubwiye, nutamufatirana azakuzanira ibintu bizagutera ibibazo. Ko asanzwe uyu mukobwa? Niko asanzwe, buri munsi niko aba ameze. Umuvandimwe we. Yasinze none ejo njye namufatanye n'amasigara, urumva ko ibyo Amatabi. akora arabeshya. Namufatanye amasigara, urumva, mufatana na liqueur. Liqueur? Liqueur, sinibuka amagambo Yego, yari yanditseho, yego. narayimufatanye njyewe. Hari korali bamo ngo yitwa Dandabirana, niko? Dandabirana, arabeshya, ahubwo aba yagiye kureba aba basore, ni aba basore aba yagiye kureba. Naje. Naje kuri commande yiwe. Bivuze ngo ajya abana commande? Yamaye commande yuko njyewe nzanga nje kumusura. Ntabyo nakubwiye. Kwereka message. Oya, Ahubwo mbwira ukuntu telefone usigaye uyikoresha na mama wawe. Wimbeshyera, nayo nakwoherereje. Telefone usigaye uyikoresha na mama wawe, iki nacyo ni Ubwo ikibazo. yayifashe, ibyo nawe simbikunda, ariko nta Icyo ni message ikibazo nacyo, icyo ni ikibazo nakwoherereje. cyateye. Oya, yarananiranye, ahubwo warananiranye. Oya, tutarwana. Meri ntago azi. Ntabwo azi guhana. Mahoraga amubwira ngo ubwana ngo aba yagiye muri korari, korari se yaheye? Wowe warananiranye. Ntabwo nananiranye. Ntabwo mpora mbikubwira. Ntabwo nananiranye. Ntabwo mpora mbikubwira. Ntabwo nananiranye. None reka buretse tubaze mukecuru. Mukecuru, iki kibazo kirakemuka gute? Iki kibazo ukuntu gikemura, ntabwo nzongera gutuma ava hano. Ubu ngiye kumuzirika nk'uzirika ihene, ntabwo nzongera gutuma Natwe ava hano. byadufasha. Namwe? Byadufasha aho kugira ngo njye nzanga. None se uyu mukobwa murakundana? Uyu mukobwa turaziranye rwose. Muziranye mu buhe buryo? Kiniga nyine. Kiniga bishaka kuvuga Twihuriye iki? ku muhanda nyine, biri aho ngaho. Nk'uko Yaduhuriye yahoze avuga ngo ahantu. mwahuriye ku muhanda. Twahuriye ku muhanda, asanga ahantu muri Kenyero. Kenyero ni ibiki? Yasanze mu rugo, ngewe mu rugo muri ghetto nyine. Araza, Ajya aza muri ghetto? Ajya aza muri ghetto. Sinumva ko ujya muri ghetto yabo. Naho njya naho utuye wenda hazi, kandi nakuyamye kumbeshyera. Oya, nakuyamye kumbeshyera. Oya, ibyo simbikunda, nakuyamye kumbeshyera. Oya, ibyo simbikunda. Genda vugisha ukuri. Nakuyamye. Genda vugisha ukuri. Genda vugisha Ntabwo ukuri. tukurasa, ntabwo tukurasa. Ndavugisha ukuri. Ntabwo kubeshyera. Ndavugisha ukuri Ntabwo njyewe. kubeshyera. Ajya asanga ajya aza mu rugo akaza akasura amuherekeza agataha. Njyewe rero naje ahangaha avuga ati mushuti wanjye kuva arwaye reka njye kumusura. None ngeze ahangaha asanga mukecuru nawe yakarembeje. Ahita amufata n'ikibando noneho. Ibi bintu mu buzima bwanjye kuva nanabaho rwose. Ntibongere kurwana rwose. None ko wumva bajya bamubura iminsi 2 3 ageze iwe akarara. Iwanjye haraye rimwe. Oya Umukecuru abyumva. Ubwo ntabwo ubyumva, ntabirangije, ntabwo akubeshye, ntabwo amubeshye. Urumva ko ibyo avuze ari byo, ntabwo amubeshye. Ubwo mwararara. Nibyo nashaka kumenya. Nibyo nashaka kumenya. Umva rero, ubuze ikintu ugiye gukora. Ngiye kumuhambira jewe. Ngiye kumuzirika nkuzirika ihene. Mukuru we nazgaruka azatubwire, nazatubwire nawe turebe. Muri korali nibamumbaza saa 12 muri korali baranyica wo kabyara. Oya baramaze uzababwira. Abahungu urabona atari abanyamayeri. Ni abanyamitwe. Muri korali nibamumubaza. Ahubwo baje guteka imitwe. Harya ngo iyo korali yitwa ngo iki? Dandabirana rwose. Korali dandabirana. Korali dandabirana ubu nibakumbaza. Reka tubaze uyu mukuru we mukecuru sibyo. None ubu dufatuye mwanzuro nyuma y'aka gahinda mukecuru afite n'ibi byose turimo. Umwanzuro tugiye gufata, ngiye gufata umwanzuro wo kumuzirikira aha. Ntago azongera kuva aha ngaha na telefone ngomba kuyimwaka. Muramuzirika gute se? Ubwo se ntago ari ibintu mwahanirwa. Ubundi ni ukumugira inama. Kuzirika umwana cyangwa kumukubita inkoni ni ikosa. Ubundi wafite imyaka ingahe? Ya 18, 18, 19 mu kwa 11 azuza 19. Bazamubuza Bazamubuza n'itabi. Itabararinywa. Bazamubuza n'ifegi. Zose nta nzoga. Ziwanje amafegi yatumuye. Nanjye uko yatumuye amafegi ngipfuka mu maso. Wowe ntabwo uri. Aha tubigenze gute? Urumva mukecuru yafatuye mwanzuro, twe turimo gufata umwanzuro kumugira inama, urumva tukamufatira hafi, tukamugarurira hafi, urumva kuko urabona ko byamaze kurenga urugero. Ni ukumugira inama tukamwicaza tukamugira inama, mera akamugira inama nk'umuntu mukuru, kuko ngiye kunyumva byaranze. Mukecuru iki igitekerezo mukuru arimo gutanga uracyumva gute? Ari kuvuga ati mugomba kumwicaza hamwe mukamugira inama. Nyine uyu nguyu ni ukumugira inama, niko wumva nyine ngo si ukumuhambira ngo bashyireho ikiziriko. Umwana umugira inama, amara kumugira inama ukamubwira uti n'ikimenyimenyi ntuzongera kuva aha ngaha. Yimba ari ukujya gusenga tuzajya tujyana. Yicare hamwe, yimba mutumye menyere igihe mutumiye, amasaha azira nyamenye cyangwa se iminota. Urumva? Ese ubu n'abana ba kera wenda tuvuge mu myaka yanyu mukiri inkumi, ibyo bintu byabagaho byo gutoroka ababyeyi bakakubura? Oya, ibyo nta byigeze bibaho. Ibyo bintu bije vuba rwose. Ibije ubu ngubu. Kera nta umukobwa saa 12 yabaga yageze iwabo mu rugo yicaye. Inka zatahaga yageze mu rugo, akaza agakora imirimo yo mu rugo, mbega yabaga yanayikoze wenda. Ariko nta mukobwa ajaje abaga saa 1. Nta numwe. Nawe uravuga ati ndafata ikibando n'ibiremba ndabakubita. Ariko nanabakubita kandi nanabakubita. Iminsi 3 yose. Urumva ni iminsi 3. None ariko se n'ubwa mbere ubona biterwa n'iki kuba abakobwa b'iki gihe barimo babangavu cyangwa bari kubyiruka barimo kugenda bajya mu bintu by'imico itari myiza? Yego. Arahura n'agahungu nk'aka ngaka bagane agatoya kakamurarura kakaba kamugura izo nzoga ayo matabi, yarangiza bakajya n'ahantu bakiherera nyine seraka sinakubwira bagakora ibyabo. Icyo kirarura rero urubyiruko rw'iki gihe. Urubyiruko rw'iki gihe rurarukwa, dore urubyiruko n'uyu nguyu nawe ntabwo urengana. None muri ibi byose ko bamaze kudusobanurira kandi kurimo gukomeza kubihakana, nkawe kubona ko umaze gufatwa n'umubyeyi wawe, ni iki wabwira umubyeyi wawe? Imbabazi, nta mbabazi uri bumusabe? Urabona ibintu bitababaje? Nambabare ntabwo bizongera. Uramusaba imbabazi z'uko bitazongera kandi uvuga yuko ibyo byose nta na kimwe cyabaye. Ikibazo bari kumbwira ngo amasigara rero wayanguriye. Nimba wayakuguriye nuhe? Nuriye. Ariko uyanshinja rero wayanguriye mu gihe nyine abivuze nkafatwa. Yakuguriye muri he? Twari turiwe. Mwari muriwe. Kandi watubwiye yuko mwagiye muhurira ku muhanda. Nyine twahore ku muhanda. Ayo masigara ayangura nagiyeyo. Ni aho nibwo nanarayeyo. Niyo maze waraye Yesu ubwo mukora iki? Iryo joro nta kintu cyabaye? Oya nta cyabaye. Nta kintu cyabaye. None muri ibi byose bibaye nicyo urabwira umubyeyi wawe? Kandi ko umubyeyi wawe na mukuru wawe barimo kuvuga ati uko biri kose ugomba gutuza ukicara hamwe, icyo bagiye gukora ni ukukugira inama yo kugira ngo wicare hamwe utazongera kugenda bakubure. Mu mbabazi uri busabe umubyeyi wawe, uramusaba izihe mbabazi? Tugaruke noneho ugira inama abakobwa bagenzi bawe badukurikiye. Oya, ndamusaba imbabazi wenda kuko nanyweye itabi bayinywesheje n'inzoga, ariko nyine abakobwa bagenzi banjye ntihagire undi muntu uzabashuka. Ndakumva. Ntihagire umuntu uzabashuka. Ubu buhungu bwose buba bushuka abakobwa ntabwo ari byiza. Ntihagire umuntu uzagendera mu kigare. Mu kigare. Niyo nama wagira abakobwa bari mu rungano rwawe? Abakobwa bari mu rungano rwanjye ni ukubabwira bakirinda, ni ukubabwira bakajya birinda. Oya, genda nawe vanga. Mwere nukuri mbabarira pe. Ndetse ifari ndamusiga. Mwamugize ikibazo. Dore mbere mwahuye. None urabona ko mukecuru amaze kwirukana bari abantu. Ubu imbabazi usaba mukecuru, nagira ngo umwegere umusabe imbabazi nk'umubyeyi, twumve ko byibura abasha kukubabarira. Ikibazo nuko namara kukubabarira yanjye sikongera Oya, ikagaruka. mbabara ntabwo bizongera. Iriya ngeso ntabwo izagaruka. Oya. None uzi ibyemezo ngiye kugufatira? Ngiye kuguhambira, singuhambiraho ikiziriko. Nzajya ngutuma mbara iminota ugiye, nagutuma ku isoko, nagutuma Nyabugogo mbara iminota. Nutindaho gatoya ntabwo uzongera gusohoka muri iyi nzu. Mbabara ntabwo bizongera. Ariko bari abasore wenda mukecuru, reka ngira akabazo mwibariza, bari abahungu ni iki cyari imbere yawe? Bariya abahungu ntabwo dukundana, na ni inigaguza zisanzwe tuba tugendana. Numva ko abana n'amaniga. Wagiye Amaniga kurarayo. urayazi? Iniga ni igiki? Nyine ni Muranigana? Oya, ni abantu umuntu aba agendana nabo bisanzwe mu nzira. Uvuze iniga ngira ngo muniganira mu Niko nzu. tubita. Niko murita. Umva rero nkubwire wa mukobwa we, ntabwo uzongera gusohoka ahangaha, kuko ibyo byo kuvuga ngo urasaba imbabazi ejo wasubira, Oya, ntabwo ejo bundi bizasubira. ugasubira, ejo bundi buri usaba imbabazi, ibyo ntabwo bikora. Ntabwo bizasubira. Oya, ntabwo ibyo bikora. Ntabwo bizasubira nyine. Nibisubira bizagenda gute? Uzankorera icyo ushaka. Ndi None nyoko ubwo ayo nakubyaye. matabi batangiye kujya bamunywesha azayavaho? Uzava Ntabwo kuri ayo azavaho matabi buriya batangiye? amenye. Oya, nzayava. Ikizambwa se kuzavaho ni igiki? Oya, ntabwo bizongera. Njye numbona nongeye no kurinywa uzahita unyirukana hano. Ntabwo bizongera, ntabwo nzongera. Mukecuru, iyi nama n'igitekerezo, wenda turagaruka utubwira niba mubabariye, inama n'igitekerezo wabwira ababyeyi bafite abana nk'aba b'abangavu cyangwa bafite abana b'inkumi badukurikiye hano, nabo bashobora kuba bafite abana banyura mu bishuko nk'ibi ngibi, inama babagira ni iyihe? Izi nama Ababyeyi badukurikiye. Uzi inama nagira ababyeyi? Bajye bacunga abana babo. Yimba umwana avuye mu rugo amenye aho agiye, kandi amenye igihe agendeye n'igihe agarukira, kuko ibishuko biriho kuri iki gihe, aba bahungu b'urubyiruko bari gushuka abana nabi. Umwana aragenda, yimba umutumye wenda nka saa 9, uramubona saa 2 cyangwa saa 3 z'ijoro. Rero icyo gihe iyo umwana ubonegeje iyo saha, nawe ugomba kuvuga: "Se wa mwana we, ko nagutumye hakiri kare, wari wagiye he? Ko watinze kuzana ibyo nari naguhaye, ibyo nari nagutumye?" Ibyo nari nagutumye. Ibyo nari nagutumye. Ko wabitindanye ubu ngubu, wari ukiri he? Ubwo rero niyo nama nagira ababyeyi b'iki gihe rwose, bagomba kurinda abana babo, kuko kuri iki gihe bimeze nabi, hariho ibirwara bibi. Hariho indwara mbi cyane zitwa ngo za sida, ibiki byose, urumva, za mburugu, ibirwara byinshi cyane. Imitezi. Byose ntiwamenya aho abana Kandi ibyo babirara. byose byandurira mu mibonano mpuzabitsina. Nese utayikoze byo wahurira he nabyo? Ntaho mwahurira. Rero ababyeyi niyo nama nabagira, nibatarinda abana babo, nk'uyu nguyu ubu ngiye kumuhambira hano mu nzu. Kuko inka burya harya ngo sinzi umugani baca ngo inka ngo uyigarura ngo yembe igeze he, sinzi umugani bajya baca. Rero uwo mugani baciye abakera nuko mwibagiwe. Kera ubundi nta mukobwa wavaga mu rugo iwabo saa 12. Ubundi umwana saa 12:30 yabaga ari mu nzu iwabo, saa 11 akaba yabyutse ari gukubura ku mbuga, amaze koza amasahane y'iwabo, amaze gukuka se cyangwa no gukama inka yarongeye kuyikama. Ariko ubu ngubu ab'iki gihe no gufata umwengo azakubure ku mbuga ni ikibazo. Ni ikibazo rwose. Kandi witwa ngo arahari, nk'ubu ushobora kwikuburira ari aha ngaha aryamye mu buriri, sinzi n'aho aba yaraye. Urumva ni nk'ibyo ngibyo nyine niho bikomoka. Ariko ubu ngubu ngiye kumugarurira hafi. None uramwakira nk'umwana, umwemere kwinjira mu nzu? Ndamwemerera, ariko ntabwo binjyamo neza. Ariko ubundi yibye ikibazo irakirigata nyine, ndapfa kubyakira. Ariko rero ubu ngubu ntabwo namwizera kimwe n'abandi. Noneho mukecuru, ngaho rero mukomeze mwihangane. Mu kanya ngiye gusaba cameraman akureho kamera, noneho tuze mu nzu natwe tuganire namwe. Byibura n'ubutaha tujye tugerageza kubasura, tuzamenye amakuru niba yaba yarasubiye ku murongo. Nibyo rwose. Ngira ngo nizere yuko uraza kugerageza kumvira umubyeyi. Ndaza kugerageza mwumvire, ntabwo bizongera. Ni MC Seti nk'uko bisanzwe. Ngira ngo nk'uko wari urimo kubibona, ni umubyeyi wari ufite ikibazo cy'umwana we uba uri muri kururu kururu, sinzi uko nabivuga, ndetse n'abahungu benshi. Ngira ngo mwabonaga umubyeyi yabafanye, ibintu ntabwo byari byoroshye. Reka ngushimire cyane we tubana mu buzima bwa buri munsi. Nizere ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira.